Dukomeje n'igice cya kabiri cy'umugani Mutima Muke wo mu Rutiba. Bukeye ingwe ijya guhiga. Imbwa ibonye amagufwa ayagirana ku zuba iribwira iti: "Icyica abana b'ingwe ni uko nyahekenyera hafi, ndenze imisozi ibiri nayahekenya ntibigire icyo bitwara." Ibatura igufwa, igenda yiruka irenga imisozi ibiri, ibona umwobo w'inyaga yinjizamo ikinwa. Irahekenya, irahekenya, igiye kurangiza yumva akabango karatarutse kayitsibura ku murizo. Gahorera gasanga icyana cy'ingwe, imbwa ivumbuka mu mwobo itumva itabona kibuno mpamaguru, kibuno mpamaguru. Ngo igere mu ndiri isanga icyana cy'ingwe kirasamba, ijisho ryanobotsemo. Iti: "Bite se kandi ko ari iki cyari gisigaye? Ingwe niza ndayikika nte?" Imbwa iragihuhura irakirya, itaburura uduhanga yatabye twose iraduhekenya, irangije ifashamo yiruka igana mu bantu. Ingwe ihingutse ihamagara imbwa ngo iyizanire abana bonke, iraheba. Ijya kureba mu ndiri isanga hayihamagara, iti: "Imbwa yampekuye." Ikubita izuru aho imbwa yaciye irashogoshera. Imbwa igiye gukandagira munsi y'urugo rwa mbere yumva ingwe yayisatiriye, ikaza amazuru yiruka mu rugo, isanga umupfumu wicaye imbere y'umuryango afite impinga. Ati: "Nyabuna wa mugabo we, mpisha ndapfuye." Umupfumu ati: "Tambuka ujye mu mbere." Imbwa yinjira mu nzu, irabuka umutiba munini cyane mu mfuruka ya ruguru, ibwira umupfumu iti: "Nterura unjugunye muri uyu mutiba." Umupfumu ayijugunyamo. Arangije yigarukira imbere y'umuryango n'impinga ye. Ako kanya ingwe ihashinga amajanja, ibaza umupfumu ati: "Ntiwamenyera aho imbwa nari nkurikiye yerekeye ko yamariye abana?" Umupfumu ati: "Simbizi." Ingwe iti: "Ubanza ntakibonye, ndagurira menye ko nzayica." Umupfumu yegura impehe ye, inzuzi arazikabukira ati: "Urayishe ntibihagaze, urabe wumva Mutima Muke wo mu Rutiba." Ingwe iti: "Nzayitsinda hehe?" Umupfumu akaba azi ko bazamara urubanza vuba, ati: "Uzayitsinda ku mayezi babaza inka, aho uraba wumva Mutima Muke wo mu Rutiba." Ingwe iti: "Ariko Mutima Muke wo mu Rutiba uvuga ninde?" Umupfumu ati: "N'izi nzuzi mbwira." Ingwe irikubura iragenda ijya mu bihuru byo hafi y'urwo rugo. Bukeye babaga inka bayitsinda mu rutoki. Imbwa yumvise akuka k'amayezi biyanga mu nda, ibwira wa mupfumu ngo nayikure mu mutiba ihumeke gatoya. Umupfumu arayisubiza ati: "Nta matwi wari ufite igihe baragurizaga kukwica?" Imbwa iti: "Sinzarenga irembo, nkura muri uyu mutiba." Umupfumu ayikuramo. Imbwa irinanura ituma izuru hanze, agatima kararehareha, ihagarara mu muryango ireba hanze, yumva irashishwe, isubira mu nzu. Umutima uyanga mu nda, iratirimuka igera mu rugo. Iramoka iti: "Ningwe ningwe y'ingore iyo ngira umuhoro wanjye." Isubira mu nzu yiruka. Naho ingwe yabunze mu rutoki hafi y'amayezi ntiyakoma. Imbwa agatima karanga kararehareha, iraturumbira iragenda, igeze mu bikingi by'amarembo irashishwa, isubira mu nzu ivuga kwa kundi ngo: "Ningwe ningwe y'ingore iyo ngira umuhoro wanjye." Yubukamo iragenda igera mu ibagiro, yihumuriza amayezi, ibonye havuye amahoro iti: "Nta cyago gihari." Isubirayo igira ngo yitonde ihunahune aho babagiye. Ingwe iritunatuna yisimbukira ku gakanu irayica. Sinjye wahera, hahera Mutima Muke wo mu Rutiba. Baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati: "Umutima muhanano ntiwuzura igituza." Bakongera n'undi bati: "Urujya kwica imbwa ruyiziba amatwi." Kandi bakongera bati: "Amatwi arimo urupfu ntiyumva." Si njye wahera, hahera Mutima Muke wo mu Rutiba. Komeza gukora share ndetse na subscribe igihe uryohewe n'uyu mugani, kugira ngo ukomeze ubone n'indi migani myiza ikugereho ku gihe. Kandi umugani ugana akariho.